Ko ayimaze abandi batari. Reka niriya, nibwo bwa mbere mbiriye. Yesu we! Kwiboza. Nabaye agapatara. Igifiriti cyo hasi. Shaka ngo Gerardine, sinarya kabiri uri kundeba. Nabaye. Kuva ejo yaka ntabwo murataha. Gute? Si uko ejo yari yambaye umupira n'ingofero Nanjye nuko n'ipantaro. namubonye Ntabwo ndata. kuri YouTube ku mugoroba, ku mugoroba. None se wowe ejo bundi si gutya wari wambaye? Ibi ni iby'akazi. Ntabwo babimeze. Kandi umuntu nakuramo inifomo y'akazi, umwambaro w'akazi. Byambara utaramenya ibyo ari byo. Gerardine, nayo Kari uzanyishinga. Kambaze Nyarudindiri, iyo bavuze ngo ibintu byageze iwa Ndabaga, bashatse kuvuga Ariko ngo iki? uzahora ubimbaza, ejo warabimbaza. Ndamubwira nyine. Niyo ndi content. Okay, ntacyo. Iyo bavuze ngo mbese Nyarudindiri, hari uratera inda wowe? Njyewe reka nkubwire, njyewe mba kimi cyangwa bansengeyeho inzu. Natekaga ubugari bw'ifu y'ifarini. Ubwo ko No. waba ukora amandazi? Ubwo wakoraga amandazi cyangwa za capati? Reka da, ubugari bisanzwe. None nkicara nkajya, hari igikobwa bari bateye inda kikikwerera ku gasozi, bakirukanye gifite inda. Nuko kubera ko njyewe rero ngira ubuntu bwo Hey, y'all, come look at this. bwo N'impuhwe gufasha. mbese. Ndamubwira ngo ngwino jye, arajya yumva ni ubugari buryoshye, ntazi ibyo ari byo, ntazi ubugari bwo ari bwo, ni ubugari bw'ifarini. Arajya ahita akwamiraho. Byanga gutaha. Ubwo ari bavuga ko gutaha kandi ndi hanze, sinaniciye urubanza. Ninde wazulira? Wajya kushurira iramutse itanze amahoro. Arya agakoni mu kanya twagiye. Ntabwo umuntu avuga. Sawuri yako, reka komeza uvuge. Iyo mukubise ava. Gerardine, gashake. Ubundi Nyarudindi, hari ibintu bya kera bahunikagamo ibishyimbo babyitaga imitiba. Reba usa nk'Imana cyangwa gisa nk'Imana, kureba ukuntu Imana yabisa nabi nawe urimo. Ese Nyaruda, Imana urayizi? Twese uko twicara hano dusa nabi kuko tutari mu ishusho y'Imana. Ubundi umuntu ari mu ishusho ry'Imana. Ntabwo biba ari mu ishusho, uri mu ishusho ya so. Indeze? Wowe. Turi mu ishusho y'Imana nyine. Toka, Imana isa gutyo ninde wayikuri? Genda gake se, tutayamara n'abandi barahari. Muba mwavuye muri Genda gake. toilette Ako Nzovu yarapfuye. Ukuntu byagenze mu Burundi, ngo babajyama bagiye kuzana izina, ngo bagiye i Burayi kugabana amazina. Gezayo. U Rwanda, Urundi. Urumva, noneho bageze i Burayi. Bose nta numva wari uzanye urubobe. Aryeho nimba nicyo yashyizemo kimugaragure, asanga uti ngiye natumwe kuri Uretse abanza arye. Ngiye kurangiza bariya bantu. Oya, ntabwo yabaroga umuntu. Uretse abanza arye, banza uryeho bose, banza uryeho pe. Ntabwo nabaruga. Nzovu nasenyera ifunguro we, Nzovu nabare. Uretse, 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 Inzovu asenyera ifunguro, buretse, buretse. Musukire Nzovu abanza asenyera ifunguro. Ko Nzova asenga asenga. Yakawugira inda. Banza usenge. Imana ishobora byose, nkweretse iri funguro rivuye BJ, rivuye mu baturanyi bacu badukunda cyane. Abarundi baradukunda, wambuka Akanyaru ukikubita i Burundi. Batuzaniye uburobe noneho, ariko bibagiwe injanga, bibagiwe n'akanyama kumutse. Uburobe se ntibutuniga? Nta Amstel batuzaniye, Amstel boke. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nizaba umusegoti izuba riva bitewe n'uwo bivuze, tugenda duhere ku kambere. Urabona buriya. Ugiye gusubiza ibintu byibura wumvishe. Hey, y'all, come look at this. Izaba imbwa yota izuba, izamusega nayo ikota izuba. Ako, Manase, kuki unjyana mu bintu by'ubukene? Manase, uzi ko wagira ngo yararushye. Manase, baza ibindi bibazo. Ntuza ajya kubona ubwigenge, umuganwa rwa Gasore, nibyo biriho. Wallahi, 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 reka ndagucorere. Nshuti yanjye, twifuza gutunga amafaranga nk'aya ngaya kubw'imitima myiza twifitiye, tugashinga ibigo bifasha abakene. Yego, nubwo ntayo dufite, kubw'umutima muzima nzi ko wifitiye, ukoze subscribe aho hasi waba ukoze cyane. Mbaye ngushimiye. Marata, njye mvugisha ukuri. Nagucorera, wallahi, wallahi, Shorera, wallahi. bitewe n'ijambo Wallahi, mvuze. nagucorera. Umuganwa rwa Gasore, niyo mpamvu njye Uburundi njye Wenda Urakoze. hari indi. Weri. Nabazaniye. Ngo bamurashe ari saa 6, akuye abana be ku ishuri, avuye gukura abana be ku ishuri, abakiri baramurasa. Ntabwo ari uwo, ni uwo munsi se? Ariko baturasiye. Oya. Njyewe ndi kukubwira ko bamurashe mu kwezi. Babarashe hamwe. Wowe ni mu kwa kangahe? Baturasiye igihe kimwe, ntabwo baturasiye hamwe, ariko ujya wumva wowe. Hey, y'all, come look at this. Umunsi umwe. Umwaka umwe wantu. Umwaka umwe, ntabwo ari Ariko umunsi si amasaha, si n'umunsi. None se sinzi ibyo ndi kugusobanurira. Ariko ntabwo Wanjije. baraseye igihe kimwe. Ni umwaka Igihe umwe. kimwe warize, igihe kimwe bari kumumura isaha imwe n'amasegonda barimo Uyu musaza rero sinzi ikintu namukorera. Ubu rero, ubu nanjye nabonye hari aho tutagomba kurenza. Nzoba hari iyindi se yayibereye. Barata, njyewe nicyo ngicyo nibukira kuri Dube. Ariko ntabwo abantu benshi nta nubwo bari bazi ko ari 2007. Nari umva umwaka wari utangiye, nabahaye umwaka mushya. Ubu ngubu ibi bintu nzanye. Umwaka mushya se w'amakoma? Ariko warasaze none. Yewe, aya makoma uturwayi aya ngaha bweru. harimo ibintu mama utazi yakamwana aye. Uburwayi bweruye none budo. Nawe nagusuhuje. Gasozwa n'iminsi. Nawe nagusuhuje sha tuzi. Umva, umwaka mushya Uburwayi bweruye ubu none. noneho nazanye Depression. umwaka mushyashya kuri aba bantu. Hano mu Rwanda basigaye nabo bakora uburobe. Ubwo mperuka uburobe bw'i Burundi ntabwo bwari mu masegonda. Umushinga ntahe, tubyize ukuri, uburobe ni ubw'i Burundi koko. Imipaka irafuza ngo uzana isekuru y'imyumbati ukabisekura hano i Nyamata, ukavuga ngo Ukaba utekeye mu Burundi cyangwa utekeye mu Rwanda? Mu Burundi. Bana we. Bwatekeye mu Burundi.